Mbasanganije urukundo rwanjye rwa kibyeyi, ntore ntumwa mwatowe biremwa by'umusumba byose. Mbifurije ikaze mu mutima wanjye utagira inenge, kuko nawukinguriye abemera ndetse n'abatemera, kugira ngo mbavomerere imbaraga kandi mbahe ubutwari, kugira ngo mumenye gusobanukirwa icyo twifuza ndetse n'icyo tubashakaho. Biremwa by'Uhoraho, ntore za Data, mukoraniye imbere y'uruhanga rw'Uhoraho Imana, nimwishyire mwizane kandi nimwakire ibyiza by'agatangaza mwateguriwe kandi mwateganyirijwe, kugira ngo bibafashe guhura n'Imana kandi bibafashe kunezerwa muri iyi si, cyane cyane mu bikorwa Uhoraho Imana bifuzaho kandi mu bikorwa Uhoraho Imana bashakaho. Erega nta handi muzakura umunezero, yewe nta n'ahandi muzakura amahoro asendereye, usibye muri Uhoraho Imana, kuko ari we ubagabira amahoro y'ukuri kandi akabaha ibyishimo bisendereye, akabaha amahoro isi idashobora kubambura kandi isi idashobora kubanyaga. Yabasesekajeho urukundo rwe kandi abereka inzira imuganaho, bityo nza mbasanga nk'umubyeyi ubakunda, mbereka inzira y'ubutungane, mbatoza kunyura Imana kandi mbereka icyerekezo Data abifuzaho. Naje mbasanga mu buryo bwose, nicisha bugufi mu buryo bukomeye, nemera kwigira ubusabusa imbere yanyu kandi ndi umwamikazi, nyamara narabyaye Imana Muremyi, nyamara nisanisha na mwene muntu. Naje gutobana namwe kugira ngo mbasanganize urukundo rwanjye kandi ndusheho kubereka icyo nifuza kandi icyo nshaka, ariko kandi mfite impamvu yo kubatabara ndetse no kubarohora, bityo rero mbasanganiza urukundo rwanjye rwa kibyeyi. Mpora iteka nteze ibiganza kugira ngo nakire abarushye n'abaremerewe, kandi abaremerewe n'imitwaro mbaruhure mu buryo bukomeye kandi mborohereze inzira y'akaga barimo, bityo rero ineza yanjye bamwe barayakira abandi ntibayakira. Bamwe banyise amazina mu buryo bukomeye, abandi banyita ngo ko ndi imburamumaro, ariko kandi icyari kinzanye mu isi kandi icyanyururukije mu isi ndakizi kandi ndagisobanukiwe, kuko mfitiye ishyaka cyane cyane abemera Imana kandi abayiyobotse ndetse n'abayikurikiye. Noherejwe na Data kandi nza mu buryo bukomeye kandi nza mu buryo budasanzwe, kuko umwana wanjye Kristo Nyagasani yabampereye munsi y'umusaraba, mbaragwa mu buryo bukomeye kandi mbakira nk'umubyeyi ubakunda, ubatabara kandi ubamenyera icy'ingenzi. Sinzigera nibagirwa umurage kandi sinzigera mbahahana, kuko mwese mbakira, ari abanzi ari n'abatanzi, ari abankunda n'abatankunda, mwese mbakunda kimwe, uko mbahuririza hamwe mu mutima wanjye utagira inenge. Erega ndabatakambira kandi nkabasabira ku mwana wanjye Yesu Kristo, urumuri rw'amahanga, kugira ngo akomeze amurikire intambwe zanyu kandi akomeze yururutse ububasha bukomeye, cyane cyane mu kubahundagazaho umugisha kandi mu kubasesekazaho ububasha budasanzwe. Nimukomere ku rugamba kandi mukomeze mutwaze, mukomeze mwicumbe akabando rozari ntagatifu, kugira ngo ibafashe cyane cyane mu kwambuka inyanja, mu kuva mu kaga kandi mu gutambuka imitego umwanzi agenda abatega umunsi ku munsi. Erega nabashakiye intwaro ikomeye cyane kandi intwaro umwanzi adashobora gutinyuka, kuko ayigendera kure kandi igihe cyose agahora ayihunga, bityo rero usenga kandi agasenga neza azirikana azi neza uwo baganira, turamuramira kandi tukamwereka nyirizina ko atayobye, ahubwo tukamwereka inzira y'ubutungane. Bana banjye ntore za Data, nimukomere kandi mukomeze mwakire ibyiza by'agatangaza, cyane cyane mutegurirwa kandi mwateguriwe na Kristo Nyagasani watsinze, yemeye kwitanga, yemera kumena amaraso ye ku musaraba, kugira ngo abacunguze igitambo cye gihoraho. Yabasigiye ifunguro ribatungira ubuzima bwa roho, bityo abaha umubiri we kugira ngo batungire umubiri mu buryo bukomeye kandi umubiri mu buryo bwa roho, abaha amaraso ye kugira ngo abamare inyota n'inzara, kandi igihe cyose muhore mwishimiye kubana nawe iminsi yanyu y'ubuzima bwanyu. Hariho rero abatabizirikana kandi hariho abatabyumva, benshi bakumva ko bagomba kumuhabwa batisukuye kandi batabanjije gukaraba, nyamara nimumenye ko ari umwami kandi koko yiha abo ashatse kandi akihereza cyane cyane abatamwima kwemera kwabo, aho hose akabongerera imbaraga kandi akabongerera ubutwari, abicisha bugufi kandi abamenya ko baguye, bityo bakaza bamuganaho, aboza ibyaha akabuhagira kandi akabasubiza ubuzima buzima, akabasubiza imbaraga kandi akabatera ubutwari mu rugendo rwabo rwa buri munsi. Ahora iteka abagabira ibyishimo cyane cyane ku bamuhawe basukuye, kandi ku bamuhawe cyane cyane bazi uwo bahawe, bahabwa ubuzima bwa roho kandi bagahabwa imbaraga z'ukwemera, bagahabwa ibyishimo bisendereye kandi akabavura kandi akabomora mu buryo bukomeye. Nimukomeze rero mwakire ubuzima nyabuzima kuko akiza indwara z'amoko yose, akomora imitima yakomeretse, agatanga ihumure n'ituze, kandi agatanga ibyishimo bisendereye ku bishwe n'intimba n'agahinda. Ni icyomoro cya buri wese kandi ni igihozo ku bamufite, bityo rero urukundo rwe ruhoraho iteka kandi impuhwe ze zikaba ari igisagirane. Nimuze mumusanga n'umutima usukuye wicishije bugufi, kuko iteka n'iteka akunda abamusangana umutima wihangana, umutima wemera kandi umutima cyane cyane wishinza ibyaha. Nyamara dore hariho benshi bakomeje kwiyemera ariko kandi bakiyemerera mu kibi, akenshi bakabundarara ku mafuti yabo, bakabundarara ku mwanda badashaka kuwusutamukaho, nyamara igihe ni iki ngiki cyo kugira ngo buri wese ave ku mwanda yicayeho, kuko igihe kigeze kugira ngo habeho gusukura mu buryo bukomeye kandi twunyuguze mu buryo budasanzwe. Erega data ari gutegura byose kandi ingabo zigomba gukora imirimo zariteguye ziri mu myanya yazo, namwe rero biremwa by'Uhoraho nimwitegure, ariko kandi mumenye uko mwitegura. Erega dushaka ab'umutima usukuye kandi dushaka abemera, dushaka cyane cyane abatatwima ukwemera kwabo, kuko abarangwana uburyarya, abarangwa no kwiyemera no kwikunda, ubwikuze n'icarubanza, gushinjanya ndetse no gutungana urutoki, abo ngabo ntibazatunga umurage wa data. Mwebwe rero abatowe kandi mwebwe abahamagawe mu mazina yanyu, mwebwe mwashyizweho ikimenyetso n'Uhoraho Imana, nimwicare mwiteguye, mwirinde kuvangavanga kandi mwirinde kuvanga ibitavangwa. Erega ntawe ushobora kuvanga inzoga n'amata, kuko icyo gihe nta na kimwe cyaba gisobanutse, byose byaba byahindutse umwanda. Niyo mpamvu rero mugomba gucangura, mukavangura ikibi n'icyiza, bityo mukamenya icyiza kugisigasira, mukamenya kugicungira umutekano, kandi mukamenya ko ari icyiza kigomba kubageza ku mukiro data yabateguriye, kandi kigomba kubageza ku byiza ijuru twabateganyirije. Nimumenye guhunga icyaha nk'uko muhunga inzoka, nk'uko muyigendera kure kandi mukayitaza mu buryo bwose, ari nako muhunga icyaha kandi ari nako kibashisha iteka n'iteka, mumenye kukigendera kure. Erega nanjye nk'umubyeyi simbajya kure, kuko iteka mpora mbatera inkunga kandi nkabatera ingabo mu bitugu, kugira ngo abakataje mu nzira y'ubutungane bafashe kwakira ibyiza by'agatangaza, kandi mbageze ku mukiro data abifuzaho. Nta na hamwe ntazabageza, kuko nzabatambutsa mu bikomeye, nkabatambutsa mu bigeragezo, nkabatambutsa imyambi y'umwanzi, bityo nkabageza hakurya ku nyanja, kugira ngo iteka n'iteka mumenye ko ndi umusare mwiza. kandi ndi umusare ubomora kandi ubageza aho data abifuza, dore umuvumba ni mwinshi bana banjye, dore benshi bari kugenda barohama, dore benshi bari kugenda batwarwa n'amasuri, nyamara murabe maso musenge kuko isengesho ari ryo rizabafasha gutsinda, erega iyo udasenga urasenyuka, kandi iyo udasenga cyane cyane ukwemera kwawe kurajegajega kuko nyine uba umeze nk'uwubatse ku musenyi kandi uba umeze nk'uhagarariye ku kuguru kumwe. Ndababurira abana banjye ngira nti nimube maso kandi mwitegure ibihe bije, ni ibihe bidasanzwe kandi ni ibihe bitazorohera mwene muntu kuko umwanzi ari kugenda ahiga kandi akaba ari kugenda ashakashaka cyane cyane abakurikiye Imana, nibo ashaka kwiyegereza kandi nibo ashaka kwibata kugira ngo abisasire abiyorose, murabe maso mumenye aho abatsindira kandi mumenye aho abategera, bityo mwirinde kandi muhore iteka mwikinga cyane cyane mu gishura cyanjye kuko nkomeje kukirambura. Nkomeje kubarinda no kubarengera kandi nkomeje kubereka icyerekezo mbifuzamo, kuko ndi umubyeyi umutabazi umurohozi w'ubuzima bwanyu, iteka n'iteka nkabafasha guhura na data kandi nkabigisha binoze, nkababwiriza ikiri icyiza, nkabereka inzira y'ubutungane, ngira nti ntore za data nimuhinduke kandi mumenye gutandukanya ibihe, dore mwarivanze murakabya kandi mwivanga mu bitavangwa, mwivanga n'umwanzi mu buryo bwose, muyoboka Sekibi mu buryo bukomeye, kandi umwanzi arabatwara arabaribata arabisasira none ubu akaba ari kugenda abisekera, dore mwananiwe kwiyambura ikibi cy'umwanzi kuko cyarangije kubaboha kandi cyarangije kubatwara, bityo benshi mukaba mwarararutse, mukaba mwararurukiye mu bibi kandi mukaba mwararurukiye mu mateshwa, mukaba mukomeje kurangwa n'akarimi karekare gateranye kandi koko mukaba mukomeje kurangwa n'ingeso mbi, dore mukomeje korama mu kibi kandi mukomeje gutwarwa n'amarari y'isi, nyamara muramenye ko isi ibabundikiye kandi isi itabakunda iteka, ihora ibakwega ariko kandi muramenye kuyitaza kugira ngo mwakire ibyiza mugabirwa na data, nimuharanire ubutungane kandi muharanire kwitunganya mu buryo bwose, nanjye ndahari ndaganje kugira ngo mbafashe gutsinda kandi mbafashe gutegura imitego umwanzi abatega, afite uburyarya bwinshi kuko afite ububeshyi bukomeye cyane bwo kubareshya, ariko kandi abahagaze mu kuri kandi abashakashaka ineza n'urukundo by'Uhoraho Imana, iteka Uhoraho Imana arabigaragariza kandi agategura byose kugira ngo mutambukire aheza kandi mubashe guhagarara mu bigeragezo mubitsinde kandi mubashe gutsindira ikuzo ry'Imana. Mbifurije umunsi muhire no gukomeza kwitegura ibyiza by'ijuru kugira ngo urugendo twabatangije kandi intambwe tubifuzaho mukomeze muyikatazemo kandi mukomeze muyikomereremo ko ndi kumwe namwe muri byose kandi nkaba nkomeje kubasesekazaho urukundo rwanjye kugira ngo umutima wanjye ubakire mwese kuko nta n'umwe ngomba gusiga inyuma. Mbahurije hamwe mu buryo bukomeye kuko ndi kugenda mbarundarunda, mpamagara buri wese mu izina nubwo hariho benshi bakomeje kuvunira ibiti mu matwi, ariko kandi ni igihe cyo kugira ngo mbarembuze kandi mbagarure cyane. Naje mbasanga ndabasura ndabagenderera, ngenderera buri wese mbasanga mu buryo buboneye kandi mu buryo butandukanye, benshi mbasanga ku giti cyabo, abandi mbasanga mu buryo bweruye bwo ku mugaragaro, kugira ngo buri wese amenye amatangazo y'ijuru kandi buri wese amenye aho isi igeze ndetse n'aho isi iri kugenda iberekeza. Dore urwango rukomeje kwiyongera mu mitima ya benshi, dore ikibi gikomeje kwiyongera mu mitima ya benshi, intambara n'amatiku bikomeje kurema, nyamara dore amashyari ari kugenda atwara benshi, nyamara ishyari rirasenya kandi ishyari rijyana mu rupfu. Nimumenye kwakira ibyiza by'ijuru, muharanire ukuri n'ubutabera, muharanire amahoro kandi muyifurizanye hagati yanyu, kuko nyirizina ntawe ushobora kumva ko agomba kubona amahoro nyamara atayifuriza mugenzi we. Icyo wiyifuriza cyifurize na mugenzi wawe, bityo buri wese ahane amahoro na mugenzi we mu buryo buboneye, amahoro atari ay'inyuma, ahubwo amahoro aturutse mu mutima kuko muyagabirwa na Kristu Nyagasani watsinze. Nimumwemerere rero abagabire ayo mahoro kuko abagabira umunsi ku munsi, ariko bamwe bakayakira abandi ntibayakire, abayakiriye rero akenshi na kenshi bakayabuzwa na ba bandi batayashaka, kuko abatayashaka akenshi na kenshi bayabuza n'abayashaka, ugasanga intambara zibaye urudaca mu mitima ya benshi, zimwe zikaba zaratangiye kwerura zikajya ku mugaragaro. Nimube maso musenge kugira ngo mutsinde umwanzi kandi mumuhashye burundu, bityo nanjye ndi kumwe namwe kugira ngo mbafashe kumutsinda kandi mbafashe kumuganza mu buryo bukomeye, kugira ngo urukundo rwanjye ruhore iteka rwisukiranya kandi ububasha Data yururukije mu isi bukomeze buri wese. Nimwakire rero umugisha kuri uyu munsi kandi mwakire gususuruka, bityo mukomeze mukataze, kuko uharanira icyiza azakironka, kandi ukomanga ku muryango wa Data azakingurirwa, kuko iteka Data ahora yiteguye kwakira abarushye n'abaremerewe, kandi akaba ahora iteka yururutsa imirasire ye y'impuhwe kugira ngo ayisendereze cyane cyane ku isi yose. Mbifurije umunsi mwiza, ndabakunda biremwa by'Uhoraho, nimwakire amahoro asendereye kandi mwakire umugisha wanjye, kugira ngo urukundo rw'Imana Data, Imana Mwana, Imana Roho Mutagatifu rukomeze rusenderere imitima yanyu. Amahoro, amahoro, ndabakunda, ndi Mariya Nyina w'Imana, Umwamikazi w'urukundo ruhoraho, amahoro, amahoro ntore za Data.